Yesu ashimwe bene data mukurikiye kwizera Yesu TV. Turabasuhuje kandi tubasaba imigisha iva ku Mana. Turabasuhuje abo muri Afurika, cyane cyane mu Rwanda. Turabasuhuje abari i Burayi muri Europe. Turabasuhuje abari muri Oceania, Australia. Turabasuhuje abari muri Asia. Turabasuhuje abari muri Canada. Turabasuhuje abari muri Amerika. Mwese mwese tubasaba imigisha y'Imana mu izina rya Yesu. Tugiye kugira ibihe byiza uyu munsi, uyu mwanya turi kumwe n'abakozi b'Imana hano. Nk'uko mubibona, bamwe murabazi, abandi mushobora kuba mutabazi, ariko hagiye kuboneka umwanya kugira ngo buri wese ababwire uwo ari we, kugira ngo abatabazi babamenye, kandi abasanga babazi nabo bishimire ko bongeye kubabona, kandi noneho mu buryo bugiye gukomeza gutyo bababona kenshi kuri kamera za Kwizera Yesu TV. Ubwo mbere y'uko mbasaba ngo babibwire, ndagira ngo mbanze mbakoreshe, kuko abakozi b'Imana ntibajya baba abashyitsi, ahubwo buri gihe ni abasirikari ba Kristo, aho bageze bakora umurimo w'Imana, bagahinduka abasangwa nubwo baba ari abashyitsi. Reka nasabe umwe muri bo, umugabo aza kubabwira uwo ari we, uko yitwa, adushyire imbere y'Imana, asengere gahunda yose tugiye kwinjiramo muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Mana, turagushimye, bitubereye umugisha ko natwe tuba umugisha mu mubiri wa Kristo, tukaboneka imbere yawe. Uhabwa icyubahiro ko watwizeye, ukabona ko ari twe dukwiye kuba turi hano. Ni ubuntu butangaje twagiriwe. Duhagaze hano mu mbaraga zo guhamya Imana no gushima Imana no kuvuga ibitangaza n'imirimo itangaje Imana ikorera abantu. Umuyoboro wa byose, tugira ibikoresho twe dukore, duhinduka icyo Imana ishaka, kandi duhinduka uburyo bw'imvugo y'Imana. Icyo Imana ishaka kunyuriza muri iyi mibiri yicaye hano, ikagishyitsa kuri aba bantu bakurikiye, ugikore ku bw'ubuntu bwawe. Abo twari tugize igihe tudasubira kubonana, urakoze kuduhaye umwanya mwiza wo kongera kubabona. Aho buri muntu wese yicaye, aho uri utwaye, buri muntu wese aho ari mu mwanya arimwo, ahure n'imbaraga z'Imana. Amen. Ahure n'ijwi ry'Imana. Ahure n'igitangaza cyawe. Iki kiganiro gisoze kirangire hari impinduka zo mu buryo bw'ubugingo, kuko nicyo twese twifuza. Ntibibe ibyo kwihimbaza cyangwa ibyo guhimbaza ibindi, bibe ibyo guhimbaza Imana. Hama abantu babyumva bahinduke, abagiye kure mu buryo bw'imitima yabo bakugarukire, abatarakumenya bakumenye. Niyo ntego y'icyo wadusigiye kivuga butumwa. Urakoze kuri uhagarane natwe, ugafasha twebwe twese kubera kujya gukora ugushaka kwawe muri twe. Ngaho icyubahiro nikikugarukire none n'ibihe bidashiranya kubaho. Amen. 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 Urakoze cyane mukozi w'Imana. Abakurikiye Kwizera Yesu TV, nk'uko mubibona, aba ni abakozi b'Imana bazwi, kandi bamaze igihe mu murimo w'Imana, kandi bawukora neza mu mbaraga z'umwuka. Nagira ngo mbanze mbasabe, habanze umugabo yivuga uwo ari we mu ncamake, hanyuma narangiza na madamu we nabaze kwivuga muri make. Aye, murakoze, Imana ibahe umugisha. Amazina yanjye nitwa Claude Ishimwe, ni umugabo ndubatse, hanyuma tubakanye n'uyu mugore mwiza Imana yampaye, yitwa Rehema Gikundiro, wenda araza kubivuga. Hanyuma kandi ndishimye kuba hano, ndi umukristo mu itorero rya ADEPR, niho nakirijwe, niho nabatirijwe mu Rwanda. Hanyuma hano itazi ni ntabwo tuyifite, hanyuma ariko turacyakomeje umurimo w'ubukristo, kuko abantu bose hano Imana iri mu gukoresha abantu, dusengera ahantu dutuye, kandi Imana iri kuradukoresha.
Imana yo mwijuru umugisha. Amen. Imana ushimwe cyane urakoze cyane. Uti nasengeraga muri ADPR n'ubwo ni mu Rwanda. Hari umuntu umwe wavuze ngo isi yose ni paruwasi yanjye. ADPR mu Rwanda na hano muri Amerika ku mukozi w'Imana hose ni paruwasi. Y'umuntu ubundi paruwasi aho ze paruwasi ni paruwasi. Bari Imana ishimwe cyane ko ADPR koko wakoze umurimo. None gukora umurimo muri iki gihugu cya Amerika urumva ko isi yose iri mu kiganza cyawe. Imana yashyize ku kiganza cyawe. Imana ishimwe cyane bivuga ngo aho tuzagera hose. Amen, amen. Azaba hafi. Imana ishimwe cyane. Hano ubumoso bwanjye murabona uyu mudamu bamwe baza mu muzi bamwe muri mwe mushobora kuba muzi akiri umukobwa. Akiri umukobwa ariko ubu ni umumama. Ndagira ngo mbese ntamuvugiye atubwire amazina ye ariko mbere y'uko yivuga turamuzi cyane nk'umukozi w'Imana w'umuhanzi w'umuririmbyi ukomeye cyane ufite indirimbo zakunzwe cyane rwaza kutubwira inda na zimwe uko zitwa ujye mwajya no kuri YouTube mukaba mwazibonaho. Hanyuma natubwira mbese ubwo amazina ye atubwire n'icyo apfana n'uyu mugabo wicaranye. Ibyiza mbona nibi kwizera umwami Yesu no guhora ngendera mu nzira ze ntunganye nawe yemeye kujya ndinda ndetse no kunyobora neza ampesha no kwinjira vuba mu mahoro ye. Haleluya, haleluya. Ndabasuhuje cyane mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Gikundiro Rehema, kubo tudaherukanye ndabasuhuje. Abatanzi nabo amazina yanjye nayo ngayo nayavuze. Ndi umubyeyi, Imana yagiriye neza impa umugisha wo kubyara. Mfite umwana umwe. Uyu turi kumwe aha ngaha ni umutware wanjye Imana yampaye nk'umukozi w'Imana. Rero turaho turashima Imana kuba tudaherukanye, turi amahoro, turacyakomeje urugendo rwacu, turacyakomeje ya nzira yacu yo gukorera Yesu, yo kumukurikira. Mu Rwanda nasengeraga muri ADPR i Nyarugenge. Nk'uko umutware yabivuze aha ngaha ntabwo irahagera, ariko I think ko ari kubitekereza kuri mu nzira naho, ariko ntabwo umurimo wahagaze, turacyakorera Imana kandi ibintu bimeze neza. Amahoro y'Imana abane nawe. Amen, amen, amen. Urakoze cyane. Gikundiro rwose iryo zina rirazwi cyane kuri social media. Ugiye muri Google ukandikamo ngo Gikundiro, cyangwa muri YouTube ukandikamo ngo Gikundiro, ushobora kubona ibintu byinshi yakoze byiza mu murimo w'Imana. Indirimbo nyinshi kandi abantu bagiye bafashwa ni benshi, abakijijwe ni benshi, kandi umuhamagaro kuko nk'uko ubivuze urakomeje. Ni ukuvuga ngo Imana n'ubundi iracyagukoresha kandi izakomeza gukoreshe hamwe n'umutware wawe. Ndagira ngo ntateze mu magambo nsabe Claude atubwire mu by'ukuri impano, umuhamagaro we, ibyo yumva Imana imusunikira gukoramo cyane ni ibihe, ibi bigana mu bugingo bwe yumva agomba gushyira mu bikorwa, mbese izo mbaraga zigusunika cyane, tubwire umuhamagaro ufite. Urakoze, Imana ibahe umugisha. Hanyuma ni umugisha kandi kubana namwe. Ni iby'agaciro gakomeye. Hanyuma Imana ibahe umugisha. Ndazi ko kuba turi hano, ibikorwa byose biriho bijya n'imbere, mwabigize ku ruhare rukomeye. Imana mporere ibahe umugisha. Mu kibazo cyiza mumbajije, biragora rimwe na rimwe gutahura icyo ushoboye utari aho gikorerwa. Biba bikenewe kubanza kugera aho bikorerwa, ubundi bikagera ubwo bigaragara. Akenshi na kenshi mu buryo bw'impano icyenda Bibiliya ivuga,
abantu bagiye bahabwa mwuka agiye atanga ku bantu bamwe bagiye bahabwa iz'uburyo butandukanye rimwe na rimwe hari izo umuntu aba yumva ngo afite rimwe na rimwe wagera aho zikoreshwa ugasanga ahubwo ntiwari uzifite ahubwo wari ufite izindi utari uzi gufite rimwe na rimwe biba bigoye kubitahura iyo rimwe na rimwe utaragera neza neza ku cyo wumva ushoboye ariko muri iki gihe cya kano kanya ndiho ndagerageza gushumba itorero Imana yampaye yampaye itorero ry'urugo rwanjye kandi genza aba ntahindutse umuvugabutumwa mwiza mu rugo rwanjye bizaba bingoye ko gusohoka kandi mujye kuvuga ubutumwa rero mucyo numva nshyize imbere ubu no kugira ngo ubwami bw'Imana bwamamare buhahereye ariko n'ahandi hose Imana ituyoboye mu buryo bwose Imana idukoreshamwo turakora twebwe mu gukura kuko twarezwe mu itorero ryacu rya ADEPR twagiye turerwa mu buryo bwa cyane bwo gukoresha impano z'umwuka ku bantu bagiye bazihabwa mu buryo w'ubuzima butandukanye bamwe bahawe izo kumenya bahabwa izo kuvuga ijambo ry'Imana abandi bahawe iz'ubuhanuzi abandi bahabwa mu buryo butandukanye icyo nemera ni kimwe numva uyu mwanya mpagazemo nuko ndi gusohoka uko nshoboye mu buryo bwose Imana yamfashije mu buzima nanyuzemo mu kwemera nemera mu gutozwa natojwe n'abashumba Imana yampaye mu byo genda nigira ku bakozi b'Imana benshi ibyo byose bifatikanyije n'umuryango Imana yampaye tubikoresha kuba igikoresho kibwira abantu beza ubutumwa no kuvuga turasohoka hanze tukavuga ubutumwa hanyuma bo bihana ijambo ry'Imana rivuga ngo mubabatize twe ntituragira ubwo buryo bwo kubabatiza ariko kandi tugerageza gutanga izo reference kuko dufite n'abo bashumba beza Imana yatanze rero muri aka kanya nicyo kintu ndiho ndi mu gukomeza imbere ndi mu kwiga kuko ntabwo ndagira igihe kinini nubatse urugo nabonye ari ahantu hakomeye ho kubanza gukorera umurimo vraiment mumbajije ukuntu nababwira ngo ikintu nshize imbere ubu no guhagarara aho nkazamura ibyo ubwami bw'Imana bukamamarira iwanjye mu rugo hanyuma tugize umugisha wo gusohoka kugira ngo tube umugisha mu mubiri wa Kristo hanyuma dukora gushaka kw'Imana rimwe na rimwe hari ubwo tunakurekana ko kugakora yego Imana iwe umugisha sinzi ko birumvikana cyane uravuga uti itorero ryawe rya mbere ni famiye yawe kandi koko njya mbivuga nanjye ahantu burya hakomeye gushumba ni mu muryango wawe kuko ntacyo wabeshya madamu wawe nawe ntacyo yakubeshya aho hantu iyo hatunganije hanze ntabwo hagoye cyane kuko ntagoye cyane ubwo Imana ishimwe cyane kandi nk'uko mbabona mwicaye gutya uri gushumba neza uri gushumba neza kuko si kenshi cyane uwo n'umugabo n'umudamu we bicaranye gutya bakundanye gutya si benshi cyane bariho ariko si benshi cyane bishimira Imana ubwo muri abo ngabo bakundanye gutyo bashumba neza ingo zabo uri kubonekamo yego Imana ishimwe cyane ubwo hasigaye ngo no kujya hanze kuko mu rugo ndabona ari okay no kujya hanze ugashumba no hanze murakoze Imana ishimwe cyane amen tugeze rero kuri madamu Gikundiro Rehema Gikundiro n'izina ni igikundiro koko ni izina rizwi cyane kandi rikunzwe afite ibihangano byiza cyane ku buryo mbese ugiye kuri YouTube wabona indirimbo ze nyinshi yashyizeho n'ukuntu abantu bazikunze ubwo rero mbere y'uko nagira icyo avuga ni uko umurimo ukomeje ngende mu bahamya by'uko no muri iki gihugu cya Amerika Gikundiro yakomeje gukora umurimo w'uburirimbyi kandi yawukoze neza ari kuwukora neza ari gutumirwa hirya no hino ari gufasha imitima ya benshi muri iki gihugu cy'abazungu ariko nabwo turimo ubwo nyine cyacu twese byerekana yuko haba mu Rwanda haba no muri Amerika Gikundiro n'Igikundiro hose umurimo urakomeje ariko reka ariko muvugira Gikundiro wumva uretse ko maze kubivuga mu by'ukuri dusobanurire impano yawe dusa nkaho tuyizi ariko buriya ni wowe uyizi kuturusha kuko ni iyawe ufasha imitima y'abantu benshi uhembura imitima y'abantu benshi indirimbo zawe zifasha abantu bagakizwa abandi bakagira ibihe byiza bazumva mu by'ukuri tubwire uwo muhamagaro wawe se nk'utunyura
use nk'usobanura ukuzi kuko turusha kubimenya utubwire ukuntu bimeze turushaho kuryoherwa n'umuhamagaro wawe turushaho kubimenya murakoze cyane nk'uko mwana mubivuze twageze aha twagira umugisha wo kugira aha ngaha mu rugo ni ahantu hakomeye nari mfashe izindi nshingano abantu benshi bamperuka ndi umukobwa ninjiye mu zindi nshingano nk'uko umutware yabivuze naryo ni irindi torero ritoroshye cyane kubyara ngira aho mbwira ababyeyi mwese imana ibahe umugisha uriya hari umukozi w'imana wigeze kuvuga ngo nukaza zivuga ibintu by'ahantu utari wagera ngo kuko iyo uhageze ibyo bintu bikakugeraho ujya ubura icyo uvuga cyangwa se utari wabigeramo ubisobanura nabi so rero nageze mu wundi murimo utoroshye w'urugo kubyara kumanza nakira icyo gikorwa cyo kuba umubyeyi ariko nubwo nari mbirimo ntabwo nigeze mpagarara Imana yampaye umwunganizi mwiza cyane nshimira Imana unshyigikira umfasha ajya yemerera Imana ko imukoresha ku buzima bwanjye cyane hahandi umubyeyi aba ahuze ari kureba ku mwana ari kureba ku bintu byose akamura akavuga ati kanguka tugomba kugira gutya gutya na gutya rero ntabwo umurimo w'Imana wigeze uhagarara ndazenguruka ahantu henshi njya mu ivugabutumwa ndacyabikora icyo umuhamagaro wanjye rero ni ibintu Imana yampaye ibima nk'impano ibima nk'umunezero wanjye ibima nk'ubuzima sinanakwiyumanganya ko bitakora ngo bishoboke rero nemereye Imana nanjye kuyikorera ndi umuririmbyi ndi umwanditsi gusa si muri iki gihe kubisanzwe no gusohora indirimbo mu studio si cyane ariko ibikorwa nakoraga byo gukora indirimbo nkaziha abaririmbyi ndabikora rero ntakore uko nakoraga mu buryo bugaragara cyane siko biri ariko ndakora nanone mu bundi buryo bw'ibanga ndicara nkandika nk'indirimbo nkohereza nkabwira abantu ati nimukorere Imana rero ndakomeje kandi umuhamagaro wanjye ntabwo ntuhagaze gahunda ni mwijuru amen amen komeza rwose kuko turagukunda cyane dukunda indirimbo zawe dukunda inyigisho tubonamo turafashwa cyane rwose ndimubafashwa cyane ndimubafashwa cyane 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 ibyo bivuga ukumva kabisa karakubwira ese ko ni nyinshi turaza kwagira ngenda tu ngenda ubabwire nk'imwe cyangwa ebyiri gutyo ariko kuko ntibafitiye ibibazo bimwe na bimwe nshaka ko abatwumva bamenya mu by'ukuri uyu munsi turi kumwe hano turi imbere ya kamera za Kwizera Yesu TV ariko nagiye mbona muri ahantu hatandukanye mu nsengero muri iki gihugu mukora umurimo w'Imana kandi mu buryo bushyushye rwose ntabibona buriya mushobora kuba mumaze kugera ahantu hangana gute muri iki gihugu muzenguruka wamenya muri siteti umaze kuzenguruka wamenya mbese nk'abatubwira ukuntu mwakoze ingendo zitandukanye muri iki gihugu mukora umurimo w'Imana mu ncamake cyangwa se mu buryo burambuye nawe mubishaka tumenye rwose ukuntu muticaye ntabwo mwicaye ndabizi murakoze Imana ibahe umugisha bwa mbere na mbere na gize chance rumva madame yabivuze ntacyo tuzire gusa twe dufata ubu buzima Imana iduhaye nk'umwanya wo gukora kandi tugakora ibiri mu buryo bw'ibyo yaduhamagariye gukora kuva igihe Imana yampuza nawe nabonye ko ari cyo gihe cyanjye cyo kugira ngo nkomeze imbere Imana ari mpaye amaboko nanone yandi yo kugira ngo dukomeze tujyane kugeza tugeze mu ijuru rero aho tugere hano muri etazini shimira n'Imana ntabwo twaguye mu maboko mabi twasanze hari abantu bagifite bya bihe bya bindi twari dusize mu Rwanda bwa buryo twari dusize mu Rwanda kwa kundi twaramyaga Imana kwa kundi kose twasanze hari abantu hano muri Etats-Unis bakibifite kandi nshimira n'Imana abantu Imana igikoresha hano muri Etats-Unis
ndabashimiye ndazi ko bakora umurimo ukomeye cyane byoroshye ariko bakomeza gukora uko bashoboye kugira ngo ibyo bikorwa by'Imana bikomeze rero Imana ibahe umugisha hanyuma namwe ibahe umugisha kuko ndazi ko hari ibikorwa byinshi muyoboye kandi mushumbiye mu buzima buba butoroshye kubamo kuko ndabitahura ndabibona rero hambere nshimiye Imana ko tunageze hano ntabwo ibintu byahindutse ngo umugore ambwire uti noneho birahindutse nyuze hano no genda ugende wenyine nzajya mbasigaye iwanjye ndi kugenda no ahubwo yarambwiye uti tugende ngo dushoboye tugende rero aho tumaze kugera nkunda kwandika ikintu cyose kibaye ndandika kubera ko ndakunda no kubisengera ntabwo ari ugupfa kugenda kuko buri rugendo rwose dukoze dusaba Imana tibyibura Imana iduhe umuntu umwe uri bwakire kumenya ubuntu twagiriye ubwiza Imana inezeze umutima we ijuru rinezerwe kubera ko byabaye aha turi ni state ya 2022 tugeze no kuvuga mu ma state tumaze kugeramo iyi ni ya 2022 ndumva mu ma state 50 tumaze kugera muri 2022 ndumva araho tumaze kugera kandi no cyumweru gitaha dufite ahandi nanone tuzaba turi nanone ku murimo nanone w'Imana rero uburyo bumwe bwo kuvuga ngo hari icyo twireguza cyangwa hari ibyo twatega Imana tukabwira nanone nta buryo burimo Imana biduheremo umugisha twaribarutse dufite umugisha kandi tunasabira n'abatarabona umugisha kuko ntabwo mbirata ko ari yo mpamvu yo kujya mu ijuru cyangwa ari yo mpamvu yo gukunda Imana ariko kandi ndabishimira Imana ko yangiza ikabikora n'abatarabibona Imana niyo kwizera ifite uburyo bunini cyane bwo gukora rero numva urumva icyumweru gitaha hazaba habaye state ya 2023 tuzaba tugeze byiza cyane Imana ishimwe cyane numva ko mwaje mu murimo Imana yabazanye ifite gahunda ndende imagiye kubakoresha n'ubundi ku Mana umurimo urakomeje uyu murimo si ukorerwa muri Afurika gusa n'ahangaha urakorwa n'ahandi hose urakorwa Imana ifite gahunda ku muntu naho igomba kumukoreshereza ibihazi n'impamvu imujyanye ibizi kandi ntabagusimbura mu muhamagaro wawe umwe agomba kuba mukora umurimo w'Imana muri iki gihugu niko Imana yabipanze turashimye Imana ishimwe cyane mumaze gukora umurimo ahantu hatandukanye mu matora atandukanye ahantu hatandukanye none uyu munsi muri kuri Kwizera Yose TV Kwizera Yose TV n'ubwa mbere bababonye ariko bagiye kujya babona kenshi kuko nahangaha naho hari umurimo hari umurimo kandi munini kandi ubakeneye namwe kuko n'abandi bakenewe hirya no hino ariko ndagira ngo kuko turimo kumva n'abantu bavuga ikinyarwanda hanini cyane cyane wenda mu Rwanda hari abakunzi banyu hari abantu bataherukaga hari n'abantu bababonye ubu ngubu bakavuga ngo igikundiro Diane Claude batangaye bavuga tubonye za nshuti zacu kandi noneho tubonye n'uburyo twajya tunabavugisha kuko ubu ngubu guhera uyu munsi hari ikiyongereye mu kuba mworohereje abantu kubageraho babandikira cyangwa se babavugisha no kubakumbura nuvuga ngo inshuti zanyu uyu munsi zinezerewe kurushaho kuko zongeye kubabona mu buryo bwisumbuye ubwo babonagamo yenda mwabwira iki sivuga abafana mwabwira iki inshuti zanyu ziri hirya no hino ku isi cyane cyane mu Rwanda ukuntu mbese babonaga hafi yabo mugakora umurimo imbere yabo bababona babasha kubavugisha imbonankubone none mukaba muri kure yabo ariko none hakaba ari hafi kubera tekinoloji aho igeze ntabwo muri kure yabo ubungubu n'ubundi mwababwira iki igihe nduva inkuru nziza kuko bongeye kubabona kandi bakaba babasha kujya babona kenshi nk'aho muri kumwe abari bagize akantu k'akabazo bati abantu bacu ntitubaherutse none uyu munsi bongeye kubabona murababwira iki murabwira inkuru nziza yihe
mugiye kubafasha gute kugira ngo bakomeze kunezerwa no kunezerwa impano zanyu ko tugiye korohereza uburyo mwakorera bikabageraho bitagoye murababwira iki inshuti zanyu ziri hirya no hino cyane cyane mu Rwanda reka n'ubundi niwe muri abo bavuze abenshi niwe bazi kandi rwose nta shyari bifite rwose ndetse ahubwo niba bishoboka ari nibyo nk'indirimbo nk'imwe cyangwa ebyiri kuko baravuga ati igikundiro twongeye kubona ko wa kujya akagutwuje ijwi rye rwose tukajya tukamwumva mbese uduhe nk'indirimbo nk'imwe cyangwa ebyiri n'ubishaka baragukumbuye bakubonye ntabwo nibo bacike nanjye narimbakumbuye kabisa cyane kandi gusa kure abari kure y'iwanya bari kure ntabwo umuntu yatinya kubivuga kuko bankumbuye niko nanjye mbakumbuye abatanzi tubonanye ubu nyine ariko uburyo bwo gukorera Imana bwo tumeze nk'aho noneho tumezeho abameze nk'ababonyeho akanya neza noneho tena cyane kwa kundi twabikoraga bitagaragara cyane ngo twagendaga cyane bishoboka tuzenguruka tujya mu ivugabutumwa ariko ntitubone umwanya wo ku nanone wo kugaragara ngo inshuti zacu zitubone cyane tukabonwa n'aba hano abo hirya bakadukumbura ariko ngira ngo noneho bisa n'ibigiye kujya mu buryo Kwizera Yesu TV yaraje tugiye kuzajya tubonekaho rimwe na rimwe cyangwa se kenshi gashoboka kuko Imana iduhaye umwanya turahari naho harimo abantu bazajya batuma dushobora kubonana ariko kandi turi no gutegura ibintu byinshi cyane turi muri studio turi gutegura indirimbo hari izasohotse ama audio tutatanze turi kwitegura ngo zizasohokane n'amavideo rero turi mu kazi ko kugira ngo tubitegure bize bimeze neza ikindi kandi Imana ishimwe ko yaduhaye uburyo bwo kugira ngo Kwizera Yesu TV bo ibeho hanyuma natwe bibagireho bitagoye rwose duprofite gutambutsa ubutumwa dutambutse ibyiyumviro ibyo turi kwiyumvaho tubibwire abandi tubisangire nabo batubwire kuko hari uburyo bwo kubabwira nabo bakatubwira yego ntibajyaho ngo nabo bavuga benshi ntibabibonera uburyo ariko comment zirahari bakatubwira ati bakatubaza n'amakuru tukabasubiza tukababwira uko tumeze gusa tumeze neza kandi ndabizeza ko noneho tugiye kuboneka kurushaho n'ibyo turi gutegura biri mu nzira vuba cyane bakomeze badutwerere y'amasengesho bitwara abakozi b'Imana bahabaho mu ibanga bajye bikorera imitwaro y'abandi bakomeze badusengere bakomeze badukunde bakomeze batwiteho kandi Imana yohereza umugisha gusa turahari twabonetse noneho rwose nabonetse numva ntunganiye numva warubajije neza uti nyuma y'uko bari babazi mu Rwanda hanyuma emera ko hari igihe kimwe Pawulo yigeze akora ikintu gikomeye mu gihe Yesu amaze kuva mu isi asoje misiyo ye